Twongeye kubasuhuza abakunzi b'Umugano TV, tugarutse muri bya biganiro byacu nk'uko bisanzwe. Umugano TV tubibutsa ko intego yacu ari ukumenya tugakira tukabaho neza, dufite ubuzima bwiza bwo mu mutwe ndetse no ku mubiri. Tumaze iminsi rero tubagezaho ibiganiro bijyanye na perversion narcissistique, uburyo yigaragaza mu itorero, uburyo uwahuye nayo yakitwara, abamukikije bakitwara. None uyu munsi tugiye noneho kuvuga cyane cyane ku bayobozi barinda amatorero cyangwa abashumbye amatorero, uburyo babigenza imbere y'ihohoterwa rihishe, kuko tuzi ko manipulation narcissistique cyangwa perversion narcissistique ntabwo abantu bayifite bigaragaza ako kanya. Akenshi ni ihohoterwa rikunda kwigaragariza urikorerwa, ariko ku bandi bantu rikaba ryihishe, ku buryo kuryemera ko ririho ari ikibazo gikomeye. Kugira ngo twinjire muri iyi ngingo, reka dutangire mbashishikariza kwita ku isomo ryo muri Petero wa mbere igice cya 5 umurongo wa 2 n'uwa 3. Hagira hati: muragira umukumbi w'Imana wo muri mwe mutawurinda nk'abahatwa, ahubwo muwurinde mubikunze nk'uko Imana ibishaka, atari kubwo kwifuza indamu mbi, ahubwo kubw'umutima ukunze, kandi mudasa n'abatwaza igitugu abo mwagabanijwe, ahubwo mube ibyitegererezo by'umukumbi. Ahangaha ntabwo nshaka kuhatangaho ubusobanuro bwinshi, ahubwo mu kiganiro muragenda mukuramo byinshi, ndetse nuri bukurikira ikiganiro navuga ngo ikira umwuka musobanurire iryo somo n'uburyo yaryapurika mu buzima bwe no mu buzima bw'abo ayoboye mu itorero. Ubuyobozi ntabwo ari icyubahiro gusa, ahubwo ni n'inshingano. Umuyobozi mwiza, nk'uko muri ririya somo turibonye, aba ari umurinzi. Iyo umuvictime aje avunika cyangwa uwahohotewe aje avunika umutima, uburyo umuyobozi amwakira, uburyo amufata, bushobora kumukiza cyangwa se bukamwangiza bimwe bya burundu. Iyi videwo rero igenewe abo twita abapasitoro, abakuru b'amatorero se mu nzego zitandukanye, abayobozi b'amatsinda ndetse n'imiryango ya gikristo. Ndagira ngo kandi mbibutse, nk'uko mpora mbivuga, ntago iyi videwo ibereyeho gushinja, ahubwo ni ukubibutsa inshingano ikomeye bafite ku buzima bw'abantu, cyangwa se umukumbi bashinzwe kuragira nk'abazawubazwa, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Icyo umuyobozi agomba kumenya ni uko ihohoterwa rikorerwa abantu rikorwa n'abantu bafite perversion narcissistique ntago ripfa kugaragara vuba, ntago ripfa kwigaragariza akenshi umuntu utari victime direct. Rishobora gukorwa n'abantu bazi kuvuga neza, rishobora kwihisha ndetse no mu murimo w'Imana, ndetse no mu bantu rwose utabikekeraho. Kutabibona rero si icyaha, ariko noneho kubibona cyangwa kubimenya ukabyirengagiza, ukirengagiza ko icyo kibazo gihari, ukagifata nk'ikintu gisanzwe, byo ni icyaha. Inshingano 5 rero z'ingenzi z'umuyobozi ni izihe? Inshingano 5 z'umuyobozi harimo kumva uwahohotewe cyangwa umuvictime, utagombye kumubaza niba
ari we wabiteye, niba ari we nyirakazihamagarira. Ibyo ngibyo bigaragara gute? Nk'iyo umuntu aje akakubwira akababaro ke, ukamubaza ngo ese byagenze gutyo wowe wakoze iki? Iyi ngiyi ni intero kenshi y'umuvictime yo kumva yuko ni intero nyinshi y'abaperiveri narisisike baba bashaka kugaragaza ko umuvictime kugira ngo agirirwe ikintu runaka ari uko yakoze ikintu runaka, bikaba byabaye nka ki, nabivuga ko nka ari gusa navuga ngo ubwo nyine iyo ikibazo kije agerageza kugaragaza yuko niba yahohoteye bitewe n'impamvu runaka yaturutse kuri victime. Iki rero ni umutego wa mbere abayobozi b'amatorero n'amadini bagomba kwirinda cyane, kubera ko n'abaperiveri narisisike babyuririraho. Rengera uwakomerekejwe, urengere uwahohotewe utitaye ngo yakoze iki. Ese ubundi we yabanje gukora iki? Icyo yaba yakoze cyose gitanga uburenganzira kugira ngo ahohoterwe mu rugero runaka ni ikihe? Turumvikana ko ntacyo. Niba hari ikibazo umuntu yakoze abantu bakuru bafite uburyo bakemuramo ibibazo, ntabwo ibibazo bikemurwa no guhohotera. Ntabwo igisubizo cy'ikibazo cyabayeho ari ihohotera. Ikindi cya kabiri umuyobozi agomba kwitaho ni ukutavanga ihohoterwa n'amakimbirane ayasanzwe yoroheje y'ubwumvikane buke, kutavugana neza, kutagira ibyo abantu bumvikanaho. Ntabwo ihohoterwa rihuye n'amakimbirane aya ngaya hato na hato, ihohoterwa ntabwo ari impaka, ahubwo ihohoterwa akenshi ni irikoreshwa ububasha umuntu afite akabukoresha nabi, yangiza undi muntu, haba ku mubiri ndetse no mu byiyumvo no mu mitekerereze. Ikintu cya gatatu nanone umuyobozi agomba kumenya ni uko agomba kurinda victime mbere yo kurinda izina ry'itorero. Itorero ntabwo rishobora kubaho ridafite abakristu bazima. Itorero nakunze gukoresha ijambo ubukristo, ariko tuzi yuko nyine hari n'abafite imyemerere batamwizera, ariko ubwo byose ni kimwe kuko navuze amadini muri rusange cyangwa se imyemerere yose muri rusange. Aha rero kurinda victime hakurikiyemo kurinda victime, ntago bigomba kurutishwa kurinda izina rya kominote runaka usengeramo, uteraniramo cyangwa se ushumbye uragiye. Kubera ko iyo kominote kugira ngo ibeho igizwe n'ubuzima bw'abarigize. Itorero rero rigomba kudatinya kuvuga ukuri, kubera ko ibyo ngibyo birarikomeza, ntirishegeshwe n'ayo mabi akorwa n'abo bantu baba bihishemo kugira ngo bagirire nabi abandi mu buryo butagaragara. Ikindi cya kane umuyobozi agomba kuzirikana ni ugushyira imbibi ku muntu ukekwaho ihohotera. Niba umuntu yagaragaweho n'iki kintu, agomba gushyirirwaho imipaka. Nta murimo w'Imana ushobora kwemerera umuntu gukomeza gukomeretsa abandi mu itorero. Ugomba kugira uruhare mu kurinda imiryango, itorero na sosiyete muri rusange. Mu gihe hari uwaryo wagaragayeho iyo myitwarire ya periverisiyo narisisike, agomba guhita ashyirirwaho imipaka ntarengwa kugira ngo barinde abandi bantu barigize. Kuko
hari ahantu rimwe nigeze gusoma interuro ngo ntago ari umuntu wese uri mu itorero uba akwiye kuba yagirirwa icyizere. Bivuge ngo niba umuntu yagaragayeho kutagirirwa icyizere mu rugero runaka, agomba gushyirwaho ikimenyetso kugira ngo arindwe, kuko aba ameze nka cya kirayi kiboze gishobora kuboza depo yose. Ikindi abayobozi bagomba kwitaho ni uko bagomba kuzirikana ko igihe hagaragaye ihohotera runaka, cyane cyane rino ryihishe rituruka ku baperiveri narisisike, bagomba kuyobora umuntu umuvigitime, uwakomerekejwe, bakamuyobora ku buyobozi bw'umwuga. Ubuyobozi bwo mu mwuka ni ngombwa cyane, burafasha kuko na Bibiliya iravuga ngo isengesho rishobora kubyutsa uwatentebutse. Ariko rero muzirikane yuko n'ubufasha bw'umwuga buba bukwiye kugira ngo uwo muntu agaruke ku murongo. Ntabwo ubufasha bwo mu buryo bw'umwuka busimbura ubujyanama bw'abahanga mu by'imitekerereze kugira ngo umuntu yongere yigarukemo. Hari ibintu rero byangiza itorero umuyobozi akwiye kwirinda. Muri ibyo bintu harimo guhatira umuvigitime cyangwa uwahohotewe kubabarira vuba adahawe igihe ngo abanze akire yumve n'impamvu atanze imbabazi. Kumuhatira kubabarira ngo ni uko ari itegeko ry'Imana, ni uko ari Imana ibisaba. Yego, ni itegeko ry'Imana, n'ibyo dusabwa ku Mana, buri wese aranabizi ko bikwiye, ariko kubabarira cyangwa kutabasha kubabarira ako kanya ntago ari ikosa ry'uwahohotewe. Ari nayo mpamvu agomba kurindwa iyo puresha, cyangwa se niba adahise abishobora acibweho iteka. Ikindi cya kabiri kigomba kwirindwa ni uguhagarika ikibazo ngo kitangiza itorero. Gufata ibintu bikazinzikwa, ihohoterwa rikazinzikwa, rikaryamirwa kugira ngo ritagera hanze, ngo itorero ngo rigacikamo igikuba n'ibiki byose. Icyo ngicyo nacyo ni ikintu kigomba kwirindwa, kikirindwa cyane, kuko buri bibazo, hari ikibazo kiba gikwiye kugezwa mu nzego zigishinzwe niba ari ikibazo kidashobora gutorerwa umuti urambye mu itorero. Ikindi kigomba kwirindwa ni ugukoresha Bibiliya mu gucecekesha umuvigitime cyangwa umuntu wakorewe ihohoterwa runaka. Ahangaha mba mvuga ihohoterwa riri fizike, ihohoterwa riri psikolojike, ihohoterwa rikozwe mu buryo bwose. Ntabwo umuvigitime agomba gucecekeshwa uko byamera kose, hitwaje uburenganzira n'ubushobozi mu mufiteho. Ibi ntabwo biba bikiri ubutumwa bwiza, ahubwo biba ari kwangiza ubuzima ndetse n'ukwizera kw'abavigitime. Ubuyobozi nyabwo ni aho burinda abanyantege nke. Abanyantege nke turabizi mu gihe cy'Abisiraheli hari amategeko yari yarashyizweho yarengeraga abantu b'abanyantege nke, abantu bari vulnerable kurusha abandi. Abantu bari vulnerable muri Isiraheli hari nk'abapfakazi, imfubyi, mbese abantu batagira kivurira, b'abantu batazi kwirwanaho. Umuyobozi mwiza rero nawe agomba kwita kuri ibyo bintu, akarinda abanyantege nke, kandi bukavuga ukuri niyo kwaba kubabaza mu gihe biri ngombwa kugira ngo uwahohotewe arenganurwe. Ubuyobozi bwiza nanone bwemera ko hari aho bukeneye kwiga no kwikosora. Mu rugero runaka, niba habayeho amakosa akaba agomba gukosora. Iyo itorero rero ririnda abahohotewe, abavigitime, riba riyobowe n'urukundo, ahubwo
ntago ruba ari ubwoba, ntago ubwoba ari bwo butuma itorero ririnda abavigitime, ahubwo ni urukundo no kwishyira mu mwanya w'undi muntu, nibyo bibasunikira kugira ngo barinde uwo muntu urimo gukorerwa ibintu bidakwiye, ihohoterwa rimubabaza mu buryo ubwo ari bwo bwose. Iyo murinda umuvigitime rero umwe, buriya muba murinda icyizere cy'abantu benshi. Nk'uko umuntu umwe ashobora kwangirika bikica abantu benshi, ni nako umuntu umwe urokowe muri ubu buryo nawe ashobora kurokora abantu benshi, cyangwa bishobora kurinda icyizere cy'itorero muri rusange. Nk'Umugano TV rero twavuga ngo ubuyobozi nyabwo ntabwo bwiyoberanya, ahubwo burahagarara, bugahagarara ku gikwiye, bugahagarara ku kuri, bugahagarara ku kurengera abarengana, kubera ko baba babifata nk'inshingano zabo kandi bayobowe n'urukundo. Uyu munsi rero reka dusoreze ahangaha kuri iyi ngingo y'uyu munsi, tuzagaruka ubutaha mu kiganiro gishishikaje cyane, mbashishikarije ngo ntikizabacike. Hari ubwo twatangiye ibi biganiro tuvuga ku ihohoterwa akenshi ryigaragaza mu itorero, rikabaho ritagaragara, rikorwa n'abantu bafite komporutoma ya periverisiyo narisisike. Hari abantu benshi bagiye bampa ubuhamya, bifuza yuko nanabuparitaja mu magambo makeya ariko atari bo babwivugiye, kugira ngo bigaragare ko ibi bintu ni ibintu biri reyeri kandi biriho, ntago ari amateka twemvanta cyangwa se amayisitwari ari pasono, ahubwo ni ibintu biriho, ahubwo abantu bahisemo kwipfuka mu maso kugira ngo batabibona, ariko ibi bintu ni siwasiri reyeri. Reka rero tuvuge ngo mukomeze kuyobora murinda abo mushinzwe, kandi ni ukuri igihe bizaba byagenze neza nibwo namwe muzashimirwa ko mwasohoje inshingano zanyu mu buryo bukwiye. Reka rero tubasezereho, naho akagaruka, kandi turabakunda cyane. Mwibuke gukomeza kutugezaho ibitekerezo byanyu, kandi mujye muduha na komenti zanyu, tumenye impresiyo ibiganiro byacu bibaha, kugira ngo tumenye n'ibyifuzo byanyu, kugira ngo tubategurire ibintu bibagera ku mutima kandi bibafasha. Reka nongere mbabwire ngo turabakunda cyane. Umugano TV ni shene yanyu, kandi nk'uko umugano utavunika ahubwo wongera ukeguka, ndetse no muri tampete zikomeye ukongera ugahagarara, ibyo waba waraciyemo byose, komera wongere wiyubake. Watangiye gusobanukirwa n'urugendo rwo gukira, ugakira ukongera ugakomera, rurashoboka. Ngaho rero murabeho, naho ubutaha. Murakoze cyane.